banyarwandakazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba turabasuhuje. Turi kuwa gatanu tariki 31 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2020 mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka, ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomusene Mparamusanga. Kuri uyu wa gatanu rero mu kiganiro cyacu twabatumirije umutumirwa, uwo nta wundi ni Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana uri mu Bufaransa. Bwana Jean-Marie Vianney Ndagijimana, turakwakiriye mu kiganiro biza tubireba tugaceceka. Urakoze cyane muvandimwe Jeanne kuba untumiye muri iki kiganiro, kandi ndumva nk'uko bisanzwe nk'ibindi biganiro twagiye tugirana, ndumva kiri butungane rwose. Urakoze cyane. Murakoze. Mu Bufaransa muraho mumeze neza nta kibazo? Mu Bufaransa turaho, harashyushye cyane uyu munsi bitavugwa, harashyushye pe cyane cyane, ariko n'ubundi turi mu gihe cy'ubushyuhe. Ni bisanzwe, ikibazo nuko byiyongeraho na kiriya cyorezo cya coronavirus, tukaba rero twirirwa twambaye mask hanze, urumva, ariko ndakeka ko namwe mubiri ari uko mumerewe. Ubu deja twebwe turi muri 37 degrés. Natwe nuko rero Ashyushye cyane, ariko byose tugomba kubimenyera. nta kundi byagenda. Tuguhaye ikaze rero kandi twizere ko ikiganiro cyacu kiri bugende neza. Muri kino kiganiro dufite ingingo zigera nko kuri 3 cyangwa 4 turi buganireho, kandi nizere ko wenda ibyinshi muri byo biraba bitagutunguye, kuko ntekereza yuko social media zagiye zoroshya ibintu, abantu bafite amakuru aho baba bari hose. Nateguye ingingo yo kuganira kuri uyu musore uri mu Bufaransa, bivugwa ko yaba yaragize uruhare mu gutwika katedrali ya Nantes, witwa Abayisenga Emmanuel. Ntegura kandi ko dushobora kuganira ku musore w'umunyarwanda bita Karasira Aimable. Uyu musore uri muri bake mu banyarwanda bakeya baharanira ko abanyarwanda bagira ubwisanzure cyangwa se bagira uburenganzira bwo kuvuga icyo batekereza. Turaza kuvuga kandi ku mugabo bita Barafinda Sekikubo Fred. Uyu nguyu akaba akomotse mu by'ukuri mu cyo nakwita gereza, ariko ubundi atari gereza, ryakagombye kuba ari ivuriro, ariko ibigaragara akaba yarariyo nk'uri muri gereza, ndavuga ibitaro by'Indera. Hanyuma nitubona akanya turaza kuvuga ku mugabo bita Jean Paul Samputu, umaze iminsi yugarijwe n'intore ziba zinkoma amashyi, ziba zishaka gutesha cyangwa se kubuza abanyarwanda kwinjira mu mugambi w'ubumwe n'ubwiyunge busesuye. Wenda hari nawe uraza kugira waba ufite n'indi ngingo nayo twashyiramo tukayiganiraho. Reka rero tujye ku ngingo yacu ya mbere. Ni ingingo y'umusore bita Abayisenga Emmanuel. Nkuko ngira ngo wabyumvishe kuko uba mu gihugu cy'Ubufaransa, wumvishe ko katedrali ya Nantes mu minsi yashize yagize gutya ifatwa n'inkongi y'umuriro, hanyuma ubu bikaba bivugwa ko waba yaragize uruhare mu kwitwika ari umusore w'umunyarwanda bita Abayisenga Emmanuel. Bwana Jean-Marie Vianney Ndagijimana, ukimara kumva iki gikorwa cy'urugomo ko cyakozwe n'umunyarwanda, wabyakiriye ute? Urakoze cyane Jeanne Paul, ndagira ngo mbanze nisegure kuko ntabwo ndi umuburanyi sindi umufasha urubanza wa Emmanuel. Emmanuel buriya ni umwana wacu, ni umunyarwanda. Urumva rero ko ncyumva iyo nkuru koko byarambabaje kandi bintera ubwoba, kubona umwana w'umunyarwanda w'imyaka 39. Ngiye mfite umwana, imfura yanjye iruta Emmanuel, bajya kungana ariko iramuruta. Ni ukuvuga ko nahise ntekereza, ntese yaba nk'umuhungu wanjye ubikoze nari kubyifata mu nte. Ntabwo nari kuvuga ngo abikoranye ubugome, sinavuga ngo abikoranye
gushaka kubabaza ba nyiri iyo katedrali nari kuvuga ntiyasaze kuko ntabwo turi mu gihugu kirimo intambara ntabwo ari umuntu urwanya idini rya gatolika ahubwo ni umuntu usenga cyane ni umuntu uko nge nagiye menya uwo ari we ni umuntu wiberaga mu kiliziya rwose mu masengesho ni umuntu wabonaga n'abantu bo mu miryango ya kiliziya za sekuru katolike umuryango wa paruwasi bivuga ko rero kandi abo nabajije bose n'ubundi batuye muri uriya mujyi bavuga ko ari umwana mwiza witonda ntibumve ukuntu yaba yaratinyitse gukora biriya bintu ariko nk'umuntu ndavuga nti yafashwe n'ikintu kimeze nko gusara cyangwa se n'iza troma amaranye imyaka. Bwana ambasaderi wenda utari wakomeza usibye kumva abamuvuga wowe ku rwawe ruhande ntabwo wari usanzwe umuzi? Ntabwo nari nsanzwe muzi by'umwihariko ariko nkimara kubyumva kuri televiziyo nahise mbaza abatuye Nantes ab'Abafaransa n'Abanyarwanda nshaka kumenya niba bazi wabikoze nabo ntabwo bari babizi ku munsi wa mbere ntabwo bari babizi kuko baravuze bati abapolisi batangiye gukora nkete nta muntu n'umwe ashobora gukeka ko Emmanuel yaba birimo cyangwa ko yanarota kubigiramo uruhare. Iminsi yakurikiye rero aho abapolisi bongeye kuvuga bati reka nabo twongere tumubaze akabyemera niho twavuze tuti mana yanjye mana yacu umwana w'umunyarwanda akoze ishyano noneho kubera ko afite umuryango Emmanuel afite umuryango afite aho yavutse afite abavandimwe afite ba nyirarume afite ba tante bamwe muri bo rero nibo badushatse kubera ko basanzwe bazi ko umuryango cyangwa ko ndi mu bintu bya societe civile bikunze kuvugira abanyarwanda hari abanshatse barambwira bati mutubarize ibyo bintu hari abenshi ntabwo batuye mu Bufaransa mu by'ukuri abavandimwe be noneho ndababwira nti iriya dosiye irakomeye keretse nanjye mbanje kumenya uko bimeze nimureke mbanze numva uko byagenze kuko mu mategeko burya kwemera icyaha ntabwo ari bivuye mu gifaransa ntabwo ari preuve de culpabilité ntibigaragaza ko ari wowe wabikoze kuko ushobora kwemera icyaha atari ukuri ariko rero saho nshaka kubiganisha kuko icyo ntikindeba naba nivanze mu rubanza nibyo koko hari abantu bajya bemera icyaha atari bo bagikoze ahubwo bafite abandi bashaka guproteja. Exactly hari umuntu wigeze kwemera ko muri jenoside yishe kanaka hanyuma hashize igihe kanaka araza basanga atarigeze apfa. Ikibi cyabaye nuko batamurikuye yapfiriye muri prison kandi uwo bavugaga yishe yari yatahutse wa wundi nawe aratangara kandi yari yemeye ko yamwishe n'urugero ntanze ibyerekeye rero iriya kiliziya iriya katedrali yatwitswe nisegure nanone mvuge ko ibyerekeye urubanza ntabwo ngewe mbyinjiramo ariko ibyerekeye kuba umuntu yagoboka cyangwa agafasha umwana w'umunyarwanda witwa Emmanuel abayisenga twe mu miryango yacu tuvuga ko ibyo ni ibintu duhita twitabira uwo ari we wese ntabwo tureba ngo muri politike ari ku ruhe ruhande biriya byo by'amoko mu Rwanda ngo ayo ni ubuhe bwoko oya turavuga tuti ni umunyarwanda tuzamufasha assistance humanitaire. Kuba ari umunyarwanda gusa ubwabyo byakagombye gutuma umunyarwanda uwo ari we wese ukunda u Rwanda ukunda abanyarwanda nubwo ari igikorwa cy'urugomo yakoze ariko byibuze yanakurikirana akamenya urubanza rw'uko ruzagenda akamenya icyabimuteye ibyo ngibyo ni ibisanzwe ku muntu ufite ubumuntu. Rwose ni ibyo ngibyo mbese nabifata nk'uko avoka yagiye kuburanira umuntu ntabanza kuvuga ngo uriya sinamuburanira ngo yakoze ibintu bibi. Hari abantu baburaniye abajenosideri hari ababuranira abisha abantu mu Bufaransa biriya birahaberega umuntu iyo yahungabanye ashobora gukora amakosa nk'ariya hari abazinduka mu gitondo agafata umupanga cyangwa inyundo akagenda akica umugore n'abana akabarangiza
ni ukuvuga rero ko tutagomba kwihutira kumutunga agatoki Emmanuel. Ahangaha ndagira rwose ngo ngewe ku giti cyanjye mvuge ko bidashimishije kubona abanyarwanda bahaguruka bati, bamwe bati uriya ni Kadogo, ni Kadogo yavuye Uganda, ndetse bagashyiraho n'amafoto atari aya Emmanuel yambaye uniforme ya Kadogo, n'indi foto yavuga itariye, bati dore bariya nibo batumaze. Ibyo ntabwo ari byiza. Y'umuntu ubundi inkuru itangazwa n'umuntu yize. Bwana ambasaderi, mu by'ukuri koko nk'uko bivuga, wenda reka aba ari nabyo tujyaho. Iriya nkuru ikimara kumvikana, humvikanye abanyarwanda bagiye batandukanye bagiye kuri social media, ndetse abandi bandika amabaruwa officiel bagira icyo bamuvugaho. Hari abantu bagiye kuri za social media bavuga ko nyine ari Kadogo mu gisirikare cy'ingabo z'u Rwanda, ndetse ko yabaye umupolisi, bakavuga ko yabaye mu bihugu by'amajyepfo ya Afurika, ngira ngo muri za Malawi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Bakavuga bati ni umwe mu bantu bagiye bagira uruhare nyine mu kujujubya igice kimwe cy'abanyarwanda. Hanyuma kandi nk'uko twabibonye mu kinyamakuru Igihe cyo mu Rwanda, hari icyitwa umuryango w'abanyarwanda uba mu Bufaransa. Bivugwa ko bakoze nyine ibaruwa officiel bandikira leta y'Ubufaransa, bitandukanya n'icyo gikorwa cyakozwe n'abayisenga Emmanuel, ndetse bavuga ko batari bamuzi. Ibyo ngibyo ntacyo bitwaye kuko umuntu wese yakwitandukanya n'icyo kintu, ariko ikigeretseho cyateye kwibaza byinshi ni uko bavuze bati twabwiye Ubufaransa kenshi ko hano hari impunzi z'abanyarwanda kandi zifite ingengabitekerezo ya jenoside, zishobora kuba zaranduje uwo mwana, akaba ari cyo cyatumye abikora. Ibyo bintu mu by'ukuri ku rwanyu ruhande, haba ku rwawe ruhande nk'umunyarwanda cyangwa se ku muryango muyobora Ibuka Bose Rengera Bose, mwabyakiriye mute? Mbajije ikibazo cyiza Jean Paul. Mu by'ukuri ntabwo ari ibarwa bandikiye leta y'Ubufaransa, ahubwo bakoze itangazo bihakanamo Emmanuel. Icya mbere ntacyo Emmanuel yigeze abasaba cyangwa kumumarira. Biragaragara ko bihutiye kuvuga ibintu batazi. Biragaragara kandi ko bashatse kuzana politike mu kibazo kitari politike. Ni kimwe n'abariya bandi bamwitaga Kadogo. Iyi dosiye ya Emmanuel Abayisenga ntabwo ari dosiye ya politike. Ni umuntu wakoze icyaha cyangwa wemeye ko yakoze icyaha, ariko ntabwo yabikoze ku mpamvu za politike. Kubera iki? Kubera ko njyewe aho maze kubibonera nyine n'umuryango unsabye kuwufasha no gufasha uriya mwana, nagerageje kubona no kumenya uko byagenze. Ni ibintu birebire, ntabwo navuga byinshi kuko hari bimwe bishobora no kwivanga na dosiye y'ubucamanza, ariko nabizeza ko ngewe nabonanye n'abantu bashinzwe kumuvugira cyangwa bazi uko byagenze, abakristo babanaga nawe. Nababwira kandi ko amayira yaciyemo aza mu Bufaransa ni amayira asanzwe y'abandi banyarwanda, cyangwa abaza mu Bufaransa, abaza mu Bubiligi, abajya mu Buholandi. N'abariya bavuga ngo ntabwo bamuzi mu muryango w'abanyarwanda bo mu Bufaransa, ndagira ngo mbabwire ko ririya shyirahamwe njye ndarizi cyane. Ndarizi kuko no muri za 90 igihe cy'intambara niryo ryavugaga mu ijwi rya FPR Inkotanyi. Icyo gihe ryayoborwaga n'umugabo witwa Gatera Augustin, wari chef de division muri UNESCO. Niwe wariyoboraga, twajyaga tuvugana, hagira ikiba cyose bagakora za amatangazo, za memorandum, Perezida Habyarimana yaza bakajya kwigaragambya. Ndabazi cyane. Ntabwo ari association y'abanyarwanda bo mu Bufaransa. Ni izina bafashe kugira ngo bacikeshe abandi, kuko twe ntabwo turi muri iyo communauté rwandaise de France n'urugero. Ariko kuri bitwa ababibonye bakeka ko natwe twese ariko tubibona. Biriya rero ni ibintu basohora, ni ibintu bandika, bakajya no muri za minisiteri bavuga ngo duhagarariye abanyarwanda bo mu Bufaransa.
kandi atari byo. Yewe nigeze no kuganira n'uwo mugabo Gatera kera muri za 90, icyo gihe nari ambasaderi w'u Rwanda i Paris mu Bufaransa. Ndabwira nti ariko Gatera, iriya association, ririya shyirahamwe ryanyu, buriya ntibyaba byiza ko n'abandi banyarwanda bose, abanyeshuri bacu barizamo kugira ngo tuyihe ingufu. Aravuga ati nyaboneka ntukanabitekereze. Mbese ni ukubera ko atari nyine iry'abanyarwanda. Atoya ati oya, ati ntabwo tubashaka. Mu by'ukuri iriya association, ririya shyirahamwe rya FPR, ni FPR yarishyizeho intambara itangiye. Ibiro byabo n'ubu ngubu ukurikiye wasanga biri mu nda ya FPR yo mu Bufaransa. Ni ibintu bizwi. Ni ukuvuga rero ko ibyo bashyizemo ni ingengabitekerezo ya politike igaragaza ko ibyago cyangwa imana umunyarwanda yagira cyangwa icyago yagirira mu Bufaransa, akazi kabo ni ukubanza kureba bati si uwacu. Babona ko atari uwabo bakamujomba, ku buryo bavuze ko batamuzi. Ntabwo bashinzwe kumenya abanyarwanda bose bo mu Bufaransa. Yewe abamambure babo nta nubwo ari 1% cy'abanyarwanda batuye mu Bufaransa. Noneho bazaramwe rero no kuvuga ngo buriya bishobora kuba byaratewe n'abajenosideri. Urumva icyo bashaka kuvuga? Bari mu Bufaransa. Ngo bishobora kuba aribo biturukaho. Batangira kuvuga ko baherutse gufata umujenosideri mu Bufaransa, cyakora nubwo bataravuze izina rye. Bavuga ko hari n'undi uherutse gufatwa vuba. Ibyo bintu bihuriye he na Emmanuel Abayisenga wemera ko yatwitse kiliziya y'Inante? Ntaho bihuriye. No gushaka kuvanga, no gushaka gukora icyo bita instrumentalisation kugira ngo mu Bufaransa. Noneho barangiza bavuga ngo kandi twarababuriye, ngo twaburiye Ubufaransa ko hano hari abantu b'abagizi ba nabi benshi bashobora gukora ibintu biri mu Bufaransa. Urumva rwose aho ngaho njyewe nk'umunyarwanda, kubera ko bitwa Communauté Rwandaise de France, ndabagaye. Nta mutima mwiza bafite, nta muntu bafite bihagije, ntabwo bafite compassion y'umunyarwanda ugize ibyago mu Bufaransa. Niyo yaba yasaze, yewe niyo yabikora yabigendereye, ntabwo aribo bashinzwe kumujomba ibikwasi, nako ni amacumu bamuteye. Noneho nkanavuga ko twe bitubabaje kubona baheraho bagashaka guhohotera n'abandi banyarwanda batabikoze ngo nuko batari muri FPR cyangwa badashyigikiye leta ya Kagame. Urakoze. Hanyuma mumaze kumva ko abo bantu babikoze, banditse iyo baruwa bayanditse mu izina ry'abanyarwanda baba mu Bufaransa, kuko muravuga muti bitwa umuryango w'abanyarwanda baba mu Bufaransa, bakabikora mu izina ry'abanyarwanda bose, ariko barangiza bakavuga bati hari igice cy'impunzi akaba aricyo bashaka kwitirira ko cyaba cyarashyizemo uwo musore iyo ngengabitekerezo. Mwebwe kurwanya uruhande mukora iki wenda kugira ngo muvuguruze ayo makuru atariyo? Ku giti cyacu hari igikorwa turi gutegura, ariko ntabwo nakivuga mu itangazamakuru. Murabizi ko twebwe nta n'amaboko dufite, nta mikoro, nta bushobozi bwinshi dufite. Ntabwo nabikubwira hano, ariko hari igikorwa turi gutegura tuzabagezaho mu minsi mike rwose. Hanyuma akandi kabazo, uyu musore bivugwa ko yabaye mu gipolisi cy'u Rwanda. Wenda ibyo kuba yarabaye kadogo, ibyo ngibyo ntabwo tubizi, n'amakuru ya kera, ariko abamuzi mu makuru ya vuba bavuga ko yabaye mu gipolisi cy'u Rwanda. Ese kuki ahubwo bitaba uyu musore warerewe mu biganza bya RPF? Kuki bitaba wenda aribo bamushyizemo iyo ngengabitekerezo yo kuba yakora icyo gikorwa cy'urugomo kugira ngo wenda bihimure ku Bufaransa buhora bushinjwa ko bwagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi? Urakoze. Nge ntabwo nageraho kuvuga ngo bamushinze kwihimura ku Bufaransa, ariko koko umuntu yakwibaza ati ko aribo bamureze uriya mwana. Muri 1994 yari afite imyaka 12 n'igice 13, atararangiza école primaire. Ntabwo yabaye kadogo rwose, yari mu Rwanda.
yiga amashuri yisumbuye mu Rwanda, arangije atangira gushaka akazi kimwe n'abandi bose, amenye ko hari konkuru y'igipolisi, yinjiramo nk'abandi banyarwanda, abana b'abanyarwanda ibihumbi, yinjiramo aba umupolisi, aza kugira ingorane, atotezwa, noneho afata icyemezo cyo guhunga nk'abandi bose. ubwo rero urabyumva ko mu by'ukuri nicyo gituma twebwe tuvuga tuti ntawamuvanga, byaba bibaye politiki. Ikindi rero abavuze ngo yazanywe no kuneka abanyarwanda bo mu mahanga, barivuguruza cyane mu nyandiko zabo cyangwa mu bitekerezo batanga kuri za social media. Baravuga ngo n'ikimenyimenyi ngo yageze mu mahanga, noneho ngo akajya yirinda kubana n'abandi banyarwanda, ngo agahunga ahari abanyarwanda hose akahirinda. Waza mu Bufaransa uzanywe cyangwa muri Malawi, kuko niho yabaye mbere yuko aza, wajya ahantu ujyanywe no kuneka, noneho abo ushinzwe kuneka ukabirinda, ukabahunga. Aho ngaho umunyarwanda wese uzi ubwenge abyibaze, yumve ko rwose ibyo bintu ntabwo bijyanye. Ntabwo waba ushinzwe kuneka abantu noneho ngo ubirinde, ubakwepe, ntibamenye aho uba, ntibamenye ibyo ukora, ntibamenye aho baba nabo. Icyo gihe ntabwo uri gukora ako kazi. Nicyo gituma twebwe tuvuga tuti cyane cyane ko twaje kumenya ko umwe mu bantu bari muri Malawi wamuvuzeho cyane ngo baba bafite icyo bapfa, bikaba ari nabyo wenda byatumye ahunga akava muri Malawi, kuko bigitangira ngo yifuza kuguma muri Malawi, ariko uwo nawe ntabwo twajya kumutunga agatoki kuko ntabwo ari wo murimo wacu. Gusa turavuga tuti harimo ikinyoma. Ikindi, biriya byo kuvuga ngo yaje mu Bufaransa avuye mu Rwanda, nkeka ko twese dufite uko twagiye tuzi, ariko biriya byo si byo, ntabwo ari byo. Yaje avuye muri Malawi, aca muri kimwe muri ibyo bihugu bifitanye imbibi na Malawi, ubwo yafatiye itike aza i Paris mu Bufaransa mbere yo kujya Nantes. Nabyo ntabwo ari byo rwose. Umuntu hari umupolisi biganye wo mu Rwanda wavuze ko ngo yamubonye mu Rwanda, nibyo, ariko igihe yagiye guhunga ntabwo yamubwiye ngo ejo nzahunga. Aribuka gusa ko babonanaga mu Rwanda, ariko kuvuga ngo yavuye i Kigali azi Paris ntabwo ari byo, ntabwo ari byo rwose. Yaje nk'uko n'abandi, mbese ufasha abanyarwanda batuye muri ibi bihugu byose ukababaza uti ntutubwire uko mwaje, mwitwaga abandi, mwari muturutse aba ngaba bo muri communauté rwandaise de France bamwanjamiye. Hari benshi tuzi baje bigize impunzi bavuga ko batotezwa na leta y'u Rwanda, bageze ino aho kugira ngo basabe ubuhungiro, nako babanje gusaba ubuhungiro, bamaze kubona bahita basubira mu ntore, basubira kuri ambasade. Ubu niho bakora itotezwa ry'abanyarwanda bo mu Bufaransa. Ubwo urumva rero ko nta bireba buri muntu, bireba na za serivisi zishinzwe kwakira impunzi, zishinzwe kwiga amadosiye. Ibyo ntabwo twabijyamo kuko wenda twatuma na dosiye yo mu bucamanza ikendera kandi atari cyo cyatuzinduye. Ibyo ari byo byose ni uko icyo kuvuga ngo yaje kuneka no gutoteza, ntabwo wakoherezwa gutoteza abantu noneho ngo ubihishe. N'ibyo rero ntabwo ari byo, kuko na Nantes Emmanuel Abayisenga afite abantu babonanaga b'abanyarwanda, ariko batubwiye bati ntabwo yigeze atuneka, yatunekaga si ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ntabwo dushinzwe kumuburanira, ariko ngenda ndasaba abanyarwanda bakurikirana k'uyu mwana kwirinda gukoresha za feke. Birababaza kubona Jean Paul turakuzi, najya kubona nkabona ifoto y'umuntu utari Jean Paul, bamwita Jean Paul, bakakwambikana uniforme ya gisirikari, bavuga ko bishe abantu ibyumba n'ahandi kandi nzi kutaruhari. Ibyo uvuga ni ukuri. Abanyarwanda bakwiriye gucika ku ngeso yo gukwirakwiza amakuru y'ibihuha, kuko ayo ngayo ntacyo afasha umuryango nyarwanda.
ndumva ibyo ari byo byose ikibazo kiri mu butabera bw'Ubufaransa kandi twizera ko bukora neza. Ibyo ari byo byose turumva twizera ko azabona ubutabera bubereye cyangwa se bugendanye n'ikosa yakoze kuko yari yiyemereye. Hanyuma wenda abamuteragana bakavuga ko ari yabaye kadogo, ko yabaye umupolisi, ko yishe abantu, ibyo birabareba. Abavuga bamwihakana bavuga ko batamuzi, bakavuga ko yabikoze kubera ingengabitekerezo yashyizwemo n'impunzi ziri mu Bufaransa. Ibyo nta kintu byongera. Ntekereza ko iperereza ry'Ubufaransa rifite ubushobozi bwo kuvumbura ibyo byose, hanyuma ubundi twizere ko nawe azagira umutima wo kwicuza icyo kintu yakoze kuko atari cyiza, ntabwo kibereye umunyarwanda. Bwana ambasaderi, ndumva wenda iyo ngingo twayivaho, keretse niba hari ikindi wakongeraho kuri uyu musore Abayisenga Emmanuel. Icyo nakongeraho ni uko abantu batwumva bazi ibikorwa dukora, bazi ko tutabogamye ku mpande iyo ari yo yose, uretse ko tubogamiye ku ruhande rw'ukuri n'ubutabera. Abantu bose bazasabwa gufasha uriya mwana bamenye ko ibyo bamuvuzeho atari byo, bamenye ko hariho za feke nyinshi. Abazakenera kumufasha bazatubaze, tubabwire uko babigenza aho gukurikira za feke. Ntabwo ari umugome wavutse ari umugome, ibyo yakoze buriya nitwe twese abantu bakuze nitwe dushobora kuba twarabimuteye tutabizi. Ibyabaye mu Rwanda nibyo byabimuteye, akababaro yagize ageze mu Bufaransa, kuko mbere yo gukora biriya niba ari we bikoze koko, hari inyandiko zagiye zisohoka atakambira abari bamucumbikiye, atakambira leta y'Ubufaransa, atakambira igipolisi, atakambira prefecture, ababwira ati rwose kuba nta byangombwa bimaze kuntesha agaciro. Ibyo byose rero nibyo bita trauma. Twe twamubabarira. Ndakeka ko iyo Kizito Mihigo aba akiriho yari kumusabira imbabazi ku Mana, agasaba n'abanyarwanda kwifatanya nawe, aho kumuhirika dushaka kumuroha mu rwobo tumugira umugome. Umuntu witazwa n'impande zombi, ari izishyigikiye ingoma ya FPR cyangwa iziyirwanya, burya mujye mwibaza ibibazo byinshi, mujye mwibaza muti kuki batanguranwa bashaka nkaho ari navuga si ni nka shikere tujugunyira umuntu ikamufata nawe akongera akayikujugunyaho. Twe tubirebe tudafashe uruhande rwo kuvuga ngo ni umugome, ni umunyarwanda ugize ibyago mu Bufaransa kandi bateye n'abandi ibyago, kuko ariya ni amahano koko. Ni icyasha mu by'ukuri, ni icyasha ku banyarwanda uko byagenda kose, waba uri umunyarwanda ubogamiye kuri leta, waba uri umunyarwanda utavuga rumwe na leta, uko byagenda kose kiriya ni icyasha ku banyarwanda. Ni icyasha, ariko biriya ni ibintu mu Rwanda biraba buri munsi. None se abasenye inzu ya Asina Paul Rwigara si leta yabikoze? Tureba twese bakohereza katedrali, inzu bakayishyira hasi. Katedrali yarahiye ariko ntiyaguye, hahiye igice. Ariko kwa Rwigara baragiye inzu bayishyira hasi, barayisenya. Bariya rero bashatse bakwitonda, nta bumanzi bafite bwo gutanga amasomo. Sawa, reka icyo ngicyo wenda tukiveho, tuzakomeza kugenda tumenya amakuru y'uko kimeze cyangwa se uko inzego z'Ubufaransa zirimo kugikemura. Reka rero tujye ku ngingo ya kabiri, kuvuga kuri uyu musore cyangwa se umugabo Barafinda Sekikubo Fred. Ni umwe mu banyarwanda, ngira ngo urabyibuka ko muri 2017 yagerageje kwiyamamariza kuba perezida wa Repubulika, ariko komisiyo ntiyabimwemerera, ariko akomeza kuvuga ko yashinze ishyaka rya politike bita RUDA, ndetse agakomeza gusakaza ibitekerezo n'imigambi yaryo, ndetse agaragaza mu by'ukuri gahunda rifitiye abanyarwanda. Ibyo rero mu by'ukuri byaje kudashimisha leta, hanyuma arafatwa ajyanwa mu gipolisi kujya kubazwa. Bamugejejeyo bamujyana
mu ivuriro ry'abasazi cyangwa se abarwayi bo mu mutwe Indera, hanyuma bamujyanayo ku ngufu umuryango we utabimenyeshejwe, amarayo amezi 7. Ejo bundi yaratashye ataha mu by'ukuri bigaragara ko imibereho ye ubuzima bwe butameze neza, kandi mu by'ukuri umuryango we ukavuga ko nubwo yamazeyo ayo mezi 7 byitwa ko avurwa, nta gipapuro na kimwe umuryango wigeze uhabwa kigaragaza ubuvuzi yaba yarakorewe. Mwebwe ku ruhande rwanyu nk'umuryango vugira bose, rengera bose, vugira bose, mukora iki ku kibazo nk'iki ngiki ku muntu nk'uyu nguyu biba bigaragara ko yahohotewe, kandi mu by'ukuri agahohoterwa n'inzego z'ubuyobozi? Murakoze cyane Jean Paul. Ku byakorewe kwicarubozo byakorewe muvandimwe Fred Sekikubo Barafinda, umuryango wacu wabivuzeho mu ijwi rya Emery Nshimiyimana ariwe munyamabanga mukuru wa Ibuka Bose Rengera Bose, twabikozeho declaration. Biriya bintu ni ibintu bigaragaza aho ingoma iri ku butegetsi mu Rwanda aho igeze mu by'ukuri iragenda imanuka irindwa. Kubera ko nubwo bavuze ngo Ndera ngo ni aho bavurira ibisazi, mu by'ukuri ahubwo barabitera. Barafata umuntu bakamureba mu maso baturiya n'umusazi, bakamwohereza Indera bati mumutere inshinge za zindi zizamumaramwo amakari, zikamwambura ubwenge Imana yamuhaye, zikamucecekesha burundu cyangwa se zikamwica, kuko ntabwo tuzi izo nshinge icyarimo. Habaho inshinge bagutera mu bihugu bimwe na bimwe ntibyo mvuga ariko byabayeho, bagafata umuntu urwanya leta cyangwa se bakeka ko ayirwanya bakamutera inshinge, mu by'ukuri bakavuga bati reka tumutere izi nshinge noneho asohoke agende, ariko bazi ko mu mezi 6 ashobora gupfa. Abanyarwanda bakwiye gukurikirana bakamenya inshinge Barafinda yatewe izo arizo, ni iki cyari muri izo nshinge. Ikindi rero twe turavuga tuti u Rwanda ruvuga ko ari igihugu cy'amategeko. Niba ari igihugu cy'amategeko rero hari uko bigenda kugira ngo umuntu yitwe umusazi. Ntabwo RIB cyangwa abapolisi bashobora kuvuga ngo uriya ni umusazi, kubera ko ngo baramubajije wumva uko avuga ari iby'abasazi. Ntabwo higeze haba expertise ngo hajyeho komisiyo y'abaganga bazi umusazi uko aba ameze, noneho ngo bakore raporo bavuga bati aho kumufunga niba hari icyaha yakoze nimumwohereze mu kigo ashobora kuvurirwamo. Ibyo ntibyakozwe. Igipolisi nicyo cyaje kiramushimuta kuko ntabwo cyamufashe nabwo mu buryo bujyanye n'amategeko, baramushimute. Umuryango we ntibamenye uko byagenze, baraterura bamujyana Indera. Ni ukuvuga rero ko ibyo bakoze mu by'ukuri ni ukuri manganya. Bariya abantu baba bo muri RIB baba ari abapolisi ntabwo bafite ubushobozi bwo kumenya umusazi n'utari umusazi. Ni iki kitubwira se ko bo atari abasazi? Bwana Ambasaderi, imiryango myinshi y'Abanyarwanda, hari imiryango myinshi y'Abanyarwanda ifite abarwayi mu ngo zabo bafite ibibazo byo mu mutwe bakeneye kuba bajyanwa Indera, ariko leta ntigeze bajyanayo, ahubwo yahisemo Barafinda. Mu by'ukuri ntabwo mwe mubona ko bishobora kuba wenda hari ari impamvu za politiki? Ntabwo ari bishobora, niko bimeze. Deja bajya kumufata ngo bamuhate ibibazo, ntabwo ari uko bakeka ko yasaze, ni uko bamubwira ngo amagambo yavuze abangamiye ingoma iyobora igihugu, nta kindi. Noneho kugira ngo barebe ko bamucecekesha nibwo rero bamushimuse bamujyana kumutera ziriya nshinge. Ikindi Abanyarwanda bakwiye kubaza, leta igasubiza,
ni bariya abaganga b'indera bakorera nde? Akazi kabo ni ukuvura umuntu araje azanywe n'igipolisi, umuryango we ntuhari ngo bawubaze batese uriya muntu wanyu koko ni umusazi, yifata ate? Baragiye baramuboshye, abantu 7 cyangwa 8 bamufashe baramuzirika ku ngufu. Abaganga bajyaho barajombajomba, baramutobagura, bamutera imiti atazi ko barafinda ntabwo azi imiti bamuteye. Nkeka ko rimwe na rimwe tugomba kugerageza gusobanura, tukabaza ibibazo, ariko dufite n'uburenganzira bwo kurakara tukavugisha umujinya kuko biteye isoni. Niba leta ishobora gufata umuturage uwo ari we wese bakamufata bakajya kumutera inshinge z'uburozi, ntaho tuba ntaho tujya, abanyarwanda bazashira. Bashobora kuba ari na experimentation nk'uko byagendaga muri Afurika y'Epfo kera, bagafata imiti bakagenda bakayifabrika yo kurimbura rubanda. Niba abantu bamaze guterwa iriya miti ni bangahe ko tutabazi? Bwana ambasaderi, ndakeka nubwo ubakomojeho wibaza uti ni bande bakorera nde, ariko baba bakorera ubutegetsi, baba bakorera ivuriro, ariko ikigaragara nuko ari abafatanyacyaha. Gira ubutumwa bwihariye ugenera abaganga nk'abo ngabo bahohotera abaturage. Ubutumwa nabagezaho, ndabanza nk'abanyarwanda ubutumwa. Abanyarwanda badashyikiye akarengane, icyambere bagomba gukora ni ugukora liste, ni ugukora urutonde rw'abaganga bateye barafinda inshinge batabifitiye uruhushya, kuko nta raporo y'abaganga yigeze ikorwa ngo ihamye ko agomba guterwa inshinge. Tugomba kubona urwo rutonde tukabamagana, ariko nabo rero by'umwihariko ni abaganga baba barasinye bafite amahame bagenderaho. Ndabasaba abavandimwe baganga, simbabwiye ngo mwitandukanye na leta kuko wenda nicyo kibatunze, ariko mujye gutekereza, mwibaze mutese ko turi gukora amarorerwa atarigeze aho mu gihugu cyacu. Ejo ntabwo tuzabibazwa, ariko abanyarwanda twe tugomba kubona urutonde rwabo n'abariya bamufashe, tukamenya bariho amazina yabo, kugira ngo igihe nikigera nibishoboka bazabihanirwa. Tugomba kubona ibisubizo by'icyatumye barafinda bamutwara atabishaka, umugore nawe bakamutoteza, abana bakicwa n'inzara, abayoboke ba Ruda bagatotezwa, bamwe bakajya no kubazwa. Ariko kiriya kintu cyo gutera inshinge, cyo kurogerwa mu bitaro babigambiriye, kandi ntabwo ari accident yaguye, bari babigambiriye bamutegereje, kugeza naho bavuze ngo kuko barafinda ntabwo ari umusazi, yarumvaga nubwo bari bamuziritse, ngo ahubwo ngo muzatuzanire na Karasira nawe tumutere inshinge nawe aceceke. Ni ibintu bikomeye cyane. Tutari twajya kuri icyo kibazo cya Karasira, Bwana ambasaderi, tukiri kuri icyo kibazo cy'abaganga, ndagira ngo nkubwire yuko hari indi nkuru mu ntara y'Uburasirazuba. Ubuyobozi bwategetse abaturage bose bafite abana batoya b'abahungu kujya kubasiramuza, cyangwa se icyo mu gifaransa bita circoncision. Hanyuma hagendamo n'abaturage badafite ubushobozi, abana babo barasiramurwa, ubu bakaba barimo kuborera mu nzu kubera yuko bamaze gusiramurwa ababyeyi babo nta za mituweli bafite, ntibafite ubushobozi bwo kuzishyura. Abana basubiye kwa muganga kujya kwipfukisha, abaganga barabangira, none abana barimo kuborera mu rugo. Ibyo rero urumva byose ni ihohoterwa ririmo gukorerwa abanyarwanda, ku buryo ntekereza ko sosiyete sivile ndetse by'umwihariko uwo muryango muhagarariye mukwiriye rwose gushyiramo imbaraga kugira ngo murebe ko mwavuganira abanyarwanda. Hanyuma wari ugize uti barafinda ava mu kigo cy'indera, yaje avuga yuko yumvishe ko bashaka ko umugabo bita Karasira Aimable nawe yajyanwayo. Icyo nacyo nifuza ko twakiganiraho, kuko Karasira Aimable nk'uko we yagiye abyitangariza nta shyaka rya politiki abamo,
nta n'umuryango wenda runaka uharanira uburenganzira umuntu abarizwamo, ariko avuga yuko we ku giti cye aharanira uburenganzira bw'umuntu, agaharanira uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu atekereza, mbega yumva ashaka kuba uwo ari we. Ariko urumva ko nawe ashobora mu minsi mike kugezwa indera bitewe n'ako kagambane. Ariko tuvuye kuri ibyo, mu minsi yashize umugabo bita Bamporiki Edouard, ngira ngo uramuzi, wabaye umudepite igihe kinini, ubu akaba ari umunyamabanga wa leta, aherutse kumusabira ko yakwirukanwa ku kazi ngo kubera yuko yavuze ko yumva adashaka gushaka umugore w'umunyarwandakazi, ko yakwishakira umugore w'umunyamahanga. Bwana ambasaderi, ku rwawe ruhande, mu by'ukuri iki kintu wumva nk'umuntu uharanira uburenganzira bw'umuntu ni wakivugaho iki, cyangwa se abanyarwanda bacyumvishe wakibabwiraho iki? yewe ntacyo navuga ku magambo ya Bamporiki, kuko mu by'ukuri arenze kamere. Navuga ku itotezwa rya Karasira, ariko ntibagiwe nanone ko Bamporiki ari nyakubahwa, nuba ari secrétaire d'État ahari. Ubu ni umunyamabanga wa leta ahari, niba ntibeshye muri minisiteri ya siporo, niba ntibeshye, ariko ndakeka ari ibyo. N'urubyiruko ndakeka ari aho ngaho. urumva rero umuntu ushinzwe ingamba zo kuvugira cyangwa guteza imbere urubyiruko uvuga amagambo nk'ayo, usaba mu by'ukuri yasabye ko Karasira yafungwa akirukanwa ku kazi. Yavuze amagambo akomeye cyane, ariko ntabwo byantangaje, kuko burya umuntu utinyuka kubeshyera nyina, ibindi byinshi yakunze kuvuga ntabwo mbikurikirana cyane. Icyo nibuka gusa ni uko yagiye imbere y'abantu benshi, imbere ya madamu wa perezida Kagame, baseka cyane. Uretse ko madamu wa perezida rwose naramurebye, ntabwo we byamushimishije, ntabwo yasetse igihe Bamporiki yabivugaga. Icyo gihe nanjye ndabyibuka, yari yicaranye na minisitiri w'umuco na siporo, bararebanye baranegura. Baraneguye rwose. Ntabwo ndakeka ko bavuze bati buriya nta bupfura burimo, uriya muntu wagira ngo ntiyabyawe, agakuzwa n'umubyeyi yita mama, kandi amwita mama yamuvuga. Kujya rero guteshaguzwa, ubeshyera umubyeyi wawe, burya ntacyo uba usigaje inyuma. Biriya rero yavuze kuri Karasira bigaragaza gusa ko nawe Bamporiki uwo nguwo agomba kuba afite ibibazo. arabibona ko benshi mu bo binjiranye muri leta cyangwa se mu bo basanzwe bahuje bimwe na bimwe bamaze kuvamo, bamwe barirukanwa, abandi bakamera nk'abafungiye iwabo. Nawe amenye gusa ko nawe iriya myanya arimo ntabwo azayitindaho. Nabihamya rwose, nubwo ntabwo ndi marabu, ariko nahamya ko iriya myanya Bamporiki akoresha avuga ibigambo ntabwo azayitindaho. Ubwo rero ngarutse kuri Karasira, murabizi ko nawe bakunze kujya bavuga ngo yarasaze, narabyumvise kenshi. Karasira ni umuntu w'umunyabwenge, njye ndituziranye rwose, ariko ni umunyabwenge, afite ukuntu azi kuvuga ukuri kandi ativanze muri politike. Ariko nanone burya iyo urwanya akarengane ukavugisha ukuri, uba wakoze politike yo hejuru ahubwo ikomeye. Mu ngoma nka ziriya z'iwacu bavuga ko uri kurwanya ubutegetsi kubera ko wavuze uti igipolisi cyafunze abantu kibarenganyije, kubera ko wavuze uti hari abantu bajyanywe aha n'aha bidakwiye. Icyo gihe warwanyije leta kuri bo. Mwibuke ko mu minsi ishize yatanze ibiganiro byiza, abwira abanyarwanda bo mu Rwanda n'abo mu mahanga, babwira ati ngewe ndi hafi kwicwa. Burya umuntu nk'uriya, kandi nkeka ko arusha Emmanuel Abayisenga imyaka, we arakuze gato, abazi icyo avuga. Twebwe rero nk'abanyarwanda icyo tugomba gukora ni iki? Tutivanze mu buzima bwe, tutivanze mu byo avuga, ariko tukamufata nk'umunyarwanda nanone urengana, utotezwa
umunsi ku wundi basabira urupfu basabira kwirukanwa mu kazi twebwe yabishaka atabishaka Karasira nkubwire hari uburyo uvuga uti abantu bo hanze ndabiyamye ntabwo nigeze mbasaba kumvugira njyewe rero nkubwiye nanjye ko ntabwo tugomba kugusaba uruhushya kugira ngo tukuvugire uri umwana w'u Rwanda uratotejwe uvuga ukuri uzakomeza iyo nzira wenda ntukivange muri politiki ariko ukomeza uvuga ukuri twebwe rero uruhare twagira ni ukugerageza kukuvugira buriya Kizito twaramutereranye tutabizi kuko we ibibazo yari afite yabigumanaga muri we wenda yageraho agatinyuka kuvuga ntabwo ari ukumugaya ariko iyo tugira imana agatinyuka kuvuga cyangwa akagira impamvu zatuma avuga tukamurengera tukamuvugira wenda ntabwo baba baramunize nawe nifuza ko mu kanya hari icyo nshaka kuvuga ku rupfu rwa Kizito biro tuvuga ntabwo ari za anecdote ntabwo ari amakuru ni ibintu bikomeye birebana n'ubuzima bw'igihugu cyacu iyo minisitiri avuze ngo Karasira yirukanwe ku kazi nafungwe ngo yanga u Rwanda kubera ko yavuze ko adashaka ko atazashyingirwa n'umunyarwandakazi nubure afite uburenganzira hari abaminisitiri bafite abagore b'abazungu none se nabo ni inyangarwanda hari abaminisitiri bafite abagore b'abanyekongo cyangwa b'abarundikazi cyangwa b'abaganda kuki Karasira abaye umwanzi ngo nuko atanze point avuze icyo atekereza wenda n'umuco we utuma wenda tumvikana nabo banyarwandakazi biramureba ntabwo leta igomba kubyivangamo ariko bwana ambasaderi nyine hagati aho ngaho sinzi niba utaranabyumvishe ariko nyuma yaho minisitiri Bamporiki avugiye ariya magambo kaminuza y'u Rwanda Karasira akorera yamwandikiye ibaruwa ndetse igerageza gushyiramo amakosa ishyano ryose bamusaba kwisobanura bitarengeje iminsi 5 Karasira rero we yavugaga ati nge ndi mu gihirahiro n'iminsi iri kunshirana ubwo sinzi bizakurikiraho ariko biragaragara ko nsa n'urimo kugenda mbambwa buhoro buhoro muri make wenda ni iki wabwira inzego za leta zisa n'izitabiriye iyo gahunda yo kurenganya Karasira Aimable cyane cyane iyo kaminuza y'u Rwanda akora uriyobora kaminuza icyo namubwira nuko yararengereye yavuze yanditse kuko ibarwa narayisomye yanditse ibyo atagombye kwandika yivanze mu bitamureba ntabwo ashinzwe ibitekerezo cyangwa umutima wa Karasira Karasira ni umuntu ukuze ntabwo ibyo avuga cyangwa akora kuri YouTube ntabwo byamubujije gukora akazi ke k'ubwarimu ntaho bihuriye n'inshingano universite ifite ntabwo universite akazi kayo ari ugushyira abantu ku murongo ntabwo ariko kazi kabo bwana rero umuyobozi wa universite nawe umenye ko abanyarwanda barakureba uri umuntu abakubeshye ngo wandikire abarwa baragufite cyane ku buryo ingaruka zabyo niwe uzazishyura ntabwo ari bo kuko ntaho byanditse mu ibarwa ko wategetswe na kanaka niwe wafashe iya mbere uramwandikira Karasira rero turamushinganye kandi uwanditse iriya barwa umuyobozi wa universite amenye ko nihagira ikiba kuri Karasira nawe azabibazwa umunsi umwe azabibazwa ari mu bantu bazaba baratoteje Karasira ari mu bantu bazaba baramusabiye gupfa kuko buriya koko icyakurikira nuko bamwirukana aho ngaho rero buriya muyobozi wa universite azagira ibibazo amateka ntabwo ari ikintu kiri ku murongo kigenda hari aho bigera ibintu bigahinduka nawe akazabazwa ubugome cyangwa ni esprit ya gitama iriya kubera ko bavuze ko Karasira atavuga rumwe na leta ati nanjye ndi umuyobozi cyangwa se yabitegetswe na minisitiri w'amashuri ati Karasira reka tumuhe gasoko wenda twabona ceceka bareka rero nkeka ko Karasira ibarwa nkiri atari izamutera ubwoba ntabwo izatera ubwoba n'abandi barimu muri universite ahubwo nasaba abandi barimu muri universite kwifatanya na Karasira kumuba iruhande
ntibamureke ngo bamutererane arwane wenyine kuko ibimubaho uyu munsi nabo bizabaho hejuru urakoze cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Mbanze nibutse abanyarwanda badukurikiranye ko turi mu kiganiro biza tubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomsene mpora musanga. Iki kiganiro twagishyiriyeho kugira ngo dushishikarize abanyarwanda gucika ku muco mubi, ku ngeso mbi yo kurebera amahano, kuko uwo muco wo kurebera niwo watugejeje kuri izi ngorane zose igihugu zifite, harimo na jenoside yabaye muri 1994. Bwana ambasaderi Jean Marie Vianney, tutari twakomeza wenda ku zindi ngingo nateguye, wari uvuze uti numva hari icyo nshaka kuba navuga ku rupfu rwa Kizito Mihigo, ndetse nibutse abadukurikiye ko ejo bundi rwose ku itariki 25 ngira ngo habaye isabukuru y'imyaka 39 yari kuba amaze yabakiriho. Urabona n'ibi byose tumaze kuvuga muri iki gihe, umuntu wese utinyutse kuvuga neza Kizito Mihigo akifatanya abagiye kwifatanya n'umuryango we, Karasira buriya nabyo biri mu byo azira, kuko niwe munyamakuru, niwe muntu ufite chaîne YouTube watinyutse akajya mu iherekezwa rya Kizito Mihigo bajya kumushyingura kandi akabigaragaza akabivuga. Na wa munyamakuru bita Cyuma nawe nicyo yazize, rwose niba akabeshye ngo yagiye ngo yasohotse mu gihe cya confinement, ngo yishe amabwiriza ya covid. Exactly, yavuze ibyo yatangaje avuye mu ishyingurwa rya Kizito Mihigo. Ubwo rero tugarutse kuri Kizito Mihigo, ntabwo ndi buvuge amagambo menshi kuko twarayavuze, twifatanyije n'umuryango we, imihango yagiye iba mu mahanga bamwe bashoboye kuyijyamo, ariko ndagira ngo nkangure abanyarwanda, cyane cyane twe turi hanze dufite uruvugiro, dufite aho twavugira, ntidukomeze kuvuga ngo Kizito Mihigo, ariko twibagirwe circonstance yapfuyemo, twibagirwe ko hari abasabye enquête, iperereza kugira ngo tumenye uko Kizito Mihigo yishwe, kuko ntabwo yigeze yimanika, ntabwo yakoze suicide. Ibyo ni ibintu bigaragara. Hari ibintu nka 2-3 rongera ngo ngeze kuri bagenzi banjye bo mu miryango iharanira ikiremwamuntu, mu miryango ikurikiranye ikibazo cy'ishwa rya Kizito, ariko tukazabigeza no ku miryango mpuzamahanga nanone ivugira ikiremwamuntu, haba mu mahanga haba no mu Rwanda. Hari ikintu tutibajije cyane cyangwa tutagize icyo tuvugaho cyane. Mwibuke ko bajya kuvuga ngo Kizito yafashwe, berekanye ifoto Kizito ari hamwe n'abantu babiri, nyuma baza kutubwira ngo Kizito yiyahuye, ariko kugeza uyu munsi ntacyo bavuze kuri bariya babiri bagenzi be bafatanywe nawe. Umuntu rero ukora inkete yakwibaza tese ko Kizito bavuga ko yiyahuye, bariya bari bafatanywe nawe, ese hari icyaha baregwaga? Nabo ntibari bafite uburenganzira bwo kugera hafi y'umupaka w'u Burundi, ko bumva Kizito ari we aricyo yazize? Kuko bariya ntabwo ari abantu bari bafite icyo bakurikiranwaho, bashobora kuba bari banamuherekeje, tubuze ko yaba yarashatse guhunga ko nk'uko babivuze. Ashobora kubwira abantu ati ni mu mperekeze, akamutwaza utubarisi cyangwa nawe akavuga ati tujye gutembera tuzagera no mu Burundi. Bariya abantu nta burenganzira bafite bwo kwegera umupaka hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu. Ese igipolisi cyangwa ubucamanza hari icyo bubakurikiranyeho ngo tubimenye? Ese bayiheha aho? Ndashaka kumenya aho bari. Bwana ambasaderi, ntabwo nguciye mu ijambo, uravuga uti ndashaka kumenya aho bari. Ibyo ari byo byose
leta yavuze ko ibafite ariko njye navuga ngo ubwo aho bari niho wa mushoferi wari utwaye ikamyo bavuga ko yagonze Rwigara ari. Ibyo ari byo byose nkatekereza ko leta yo ntabwo yagira ubushake bwo kugaragaza abo bantu, ariko ntekereza ko kurwanya uruhande nka societe civile hari icyo mwakora. si ibyo mvuga se nyine, ibyo mvuga ko kugeza ubu natwe twarangaye tuvuganya kwigendera Kizito Mihigo kandi byari ngombwa rwose, kuko we bavuze ko yapfuye, twe tuzi ko bamwishe. Ariko noneho ikiremwamuntu tugomba kuvugira n'abatazwi. Bariya abantu babiri niba bakiriho, leta ikavuga ngo turabafite, bakoresha iki? Kuki badashyikirizwa inkiko ngo baburane birego? Niba hari icyo babarega, kuko guherekeza Kizito bakaba bari hamwe bafite utuvarisi bagiye kujya, bavuze ko ngo bashaka kujya mu Burundi, ntabwo ari icyaha. Abanyarwanda rwose bafite, nkeka ko bafite uburenganzira bwo kugenda. Icyo gihe covid yari itaranabaho, yumva nta kuvuga ngo turabafite, mubafite. Niba bakiriho, igituma babagumana ni ukugira ngo batazavuga ukuri, ni ukubabuza kuvuga uko Kizito yafashwe, aho yafatiwe, umunsi yafatiweho. Nicyo bashaka. Ntabwo bashaka ko bariya abantu batanga ubuhamya. Twebwe rero koko nk'uko bivuze, societe civile igomba gusaba ko ibintu bifutuka, bakagaragazwa icyo bita muri iyi mirimo yo kurengera ikiremwamuntu, icyo bita signe de vie, mbese kugaragaza ikimenyetso ko bakiriho. Ibyo bintu tugomba kubisaba, tugasaba imiryango mpuzamahanga, tugasaba za Croix Rouge na Amnesty n'abandi bose, bakajya mu Rwanda kureba bariya abantu ko bakiriho n'igituma bafunze, bakanababaza bishobotse uko byagenze kugira ngo babafate aho bajyaga. Kizito yatanye nabo ryari? Ese bari bafungiye hamwe? Ese kuki baba barabatanyije? Ni ibibazo, ni ikintu gikomeye cyane. Niba dushaka ko ukuri kumenyekana, tugomba kumenya aho bari abantu bari, tugomba kumenya icyo bazi. Leta y'u Rwanda rero niba nta kishaka guhisha, niba idafite ibintu itifuza ko bavuga, niberekane, babonane n'uwo bashatse, babonane n'ibigo mpuzamahanga birengera ikiremwamuntu, babibwire uko byagenze, uko bafashwe, aho babafatiye. Niba bazi n'ukuntu Kizito yapfuye, nabyo babivuge. Ibyo nibyo bimara imanza. Nabundi biriya byo kuvuga ngo cishwa aha, nk'uko Karasira ajya bivuga, ibyo bintu tugomba kubyamagana rwose, kubyamagana. Urabona turavugira bariya bo mu Rwanda, ariko natwe nuko baturiho. Ndabona muri iki gitondo nabonye article yasohotse ejobundi bavuga ko ari njyewe ngo uhuza abajenosideri bo mu Bufaransa. Ibyo ni ibintu gushaha nanjye kuntera ubwoba. Ndi hano bavuga ngo ndihishe, ngo nihishe mu buryo witwa Oreya, njyewe ndihishe. Niba nihishe kuko ndi mu bantu bigaragaza cyane, wenda bitari na ngombwa, ni mu bantu bajya muri za initiative nyinshi, bafatiye ijambo ku maradiyo n'ibindi. Ariko banditse, The New Times yanditse ngo ni uriya mugabo Alain Gauthier, muramu wa Kabarebe, niwe wabibwiye The New Times ngo nihisha Oreya, ngo ariko ni njyewe mu by'ukuri abajenosideri bose bo mu Bufaransa bahuriye, ngo ninjye ubahuza. Urumva ni ibintu biteye isoni. Abanyarwanda bose banzi n'abatanzi bagomba kumva ko ntabwo dukeneye kwihisha, kandi ntabwo abajenosideri, nta nubwo shyigikiye abajenosideri, kandi abenshi baregwa ko ari abajenosideri baba banabeshyirwa. Burya ni uko Kigali irabatinya. Ako ngashyizemo gusa, ariko nashaka kugaragaza ko bitareba bamwe, ntabwo ari Kizito gusa bishe, hari n'abandi barishwe bakoranaga na Kizito. Aha ngaha ndagira ngo mbwire KMP, Kizito Mihigo Foundation, nako Peace for Peace, mbabwire ko twe turi iruhande rwabo, ko tuzabashyigikira, tuzakomeza kubashyigikira nk'uko na mbere wenda bamwe ntibabizi, ariko
ibuka bose na KMP hari aho twahuriraga ndagira ngo mbabwire ko ibi mvuze bagomba kubihagurukira natwe tugafatanya bariya bari hamwe na Kizito bakagaragazwa niba bataricwa niba barishwe kandi nabwo bikamenyekana bafite imiryango bavamo n'abantu n'abana b'u Rwanda none hashize amezi angahe kuva mu kwezi kwa kabiri barazimiye mu by'ukuri barazimiye nibyo rwose icyo ni ikintu cyo gukurikiranwa cyane kuko hari igihe abantu bareba umuntu umwe gusa ariko ntabwo ariko byagagombye kumera abantu bakagombye kureba cyangwa se guhanga amaso yabo ku bibazo byose by'u Rwanda ku banyarwanda bose ni nka cya giti ishyamba na nepo baravuga biriya babyita ngo ni igiti kimwe gishe ishyamba Kizito Mihigo buriya koko baramwishe kubera ko yari afite ibintu by'indangagaciro leta idafite ariko mu by'ukuri ibyo bamukoreye ni nka cya giti gihishe ishyamba ry'ubugizi bwa nabi ryihishe inyuma ye yihishe inyuma y'ibyo bamukoreye dukomeze urakoze urakoze nawe bwana ambasaderi hanyuma rero dukomeza ikiganiro cyacu mu by'ukuri bwana ambasaderi aho isi igeze muri kino gihe mu bihugu byinshi hirya no hino usanga abantu bagenda basobanukirwa neza ko kudahuza ibitekerezo kudahuza imyumvire bitakagombye kuba intandaro y'urwangano cyangwa se yo guhangana ariko kugeza uyu munsi ubona mu banyarwanda icyo kibazo gikomeje kugenda kibingora abahizi cyane cyane ku ruhande rwa leta ku buryo rwose ubona iryo dirishya rirafunze ku buryo kumva yuko umuntu mutavuga rumwe atari umwanzi wawe riracyafunze cyane ku buryo bisaba imbaraga nyinshi kuzarifungura ibyo ndabihera ku magambo sirire warayumvishe twavugaga mu kanya kuri Kizito Mihigo kuri uwo munsi yagomba kuba yizihijeho imyaka 39 y'amavuko habayeho umunsi nyine wo kumwibuka fondasiyo ye itegura abaririmbyi bazaririmba itegura amagambo azavugwa muri ayo magambo rero hagaragayemo abaririmbyi batandukanye ariko hagaragaramo n'umuririmbyi bita Jean Paul Samputu ngira ngo wumvishe za audio z'abantu bamutuka bavuga ko yagiye kwifatanya n'abanzi b'igihugu iyi myumvire muri iki kinyejana turimo bwana ambasaderi nta mpungenge bateye Jean Lepo muvandimwe ndagira ngo iki kibazo kibyabaye kuri Samputu ndagira ngo usabe nkomeje tuzagira ikiganiro cy'umwihariko kuko ni ikintu kijyanye n'amahame ya ibuka bose ni ikintu nanone kigaragaza ko hari igice kimwe cy'abanyarwanda bafite urwango rw'indengakamere ntegereje ibibazo nabajije umwe muri bo nkazabona gutanga ikiganiro kuri ariko ndagaya abantu bavuga ngo kujya kwifatanya n'abibuka Kizito umunsi w'isabukuru ye bakavuga ngo Kizito ni umwanzi w'igihugu Kizito ntabwo ari umwanzi w'igihugu Masabo ntabwo ari umwanzi w'igihugu ni umuririmbyi w'indararibonye Masabo ari mu bantu bake bafunzwe n'iriya ngoma ibarenganya wahunze ahunga mu mahoro ageze hanze yirinda kwivanga muri politike yikomereza umwuga we n'akazi gasanzwe ni bake babikoze ubwo rero bariya bamwita ngo umwanzi w'igihugu bavuga ngo Samputu n'umwanzi w'igihugu kubera ko yavuganye n'abanzi b'igihugu mfite icyo nzababwira wambabarira tukazabigiraho ikiganiro cy'umwihariko urakoze cyane ubwo nyine nzagushaka turebe ko twabiteguraho ikiganiro cyihariye ndetse n'ibinadukundira tuzagerageza gushaka bamwe muri abo ngabo nyine bafite iyo myumvire kugira ngo mu by'ukuri twumve impamvu bakomeje kugira iyo ngengabitekerezo y'urwango iteye ityo mu gusoza bwana ambasaderi sinasoza ntakubajije icyo utekereza ku mugabo wahoze ari premier ministre Habumuremyi Pierre Damien
ubu ngubu uri mu nkiko z'u Rwanda ufunzwe. aha naho uriya mugabo simuzi ibyo aregwa simbizi, ntabwo namuvugira cyangwa ngo iyo dosiye ntabwo nayijyamo. Ndabona hari gahunda nari mfite mu kanya, twaba turekeye aho noneho tukazabiganiraho twitonze, maje no gusoma ibyo bamwanditseho byaba byiza kuruta. Mbabarire rwose, ndagushimiye kuba twagiranye ikiganiro cyiza. Ziriya ngingo, ibibazo bya ba Karasira n'abandi n'iza Pierre Damien Habumuremyi harya ntabwo ari bimwe. Uriya yabaye premier ministre, ikibazo cye twakiganira by'umwihariko bikajyana n'ibintu institutionnel. tuzakiganira kuko mu by'ukuri ibyaha aregwa hafi ya byose arabyiyemerera, ariko ugaho nari mfite akabazo gatoya. ni ahantu bitangira bavugaga ko yagiye afata amafaranga mu byo bita banke Lambert, ni ukuvuga ngo ba bantu batanga amafaranga ku giti cyabo ariko yunguka, ibyo nabyo akaba ari icyaha gihanirwa. Ibyo rero nyuma bikaba byaraje gukurwamo, bigaragara ko hari abantu bashobora kuba barakingiye ikibaba, ariko kubera ko ntabwo mbizi ibya za banke Lambert, ngiye ntabwo mbizi. Nicyo gituma mvuga nti reka mbanze menye inkuru nyayo, noneho tuzayiganiraho nk'umunyarwanda none twaba tuvugira. Reka rero bwana ambasaderi, mbere y'uko dusoza nkubaze niba nta jambo wenda ry'umwihariko wumva wageza ku bakunzi b'ikiganiro biza tubireba tugaceceka. Bavandimwe abanyarwanda mukunda ikiganiro bwana ambasaderi, tugaceceka, ndagira ngo guceceka tubireke. Ibije tubishime niba ari byiza, ibibi tubyamagane, tuvuge twemye, kuko abacecetse barishwe, abavuga bemye bari hafi kwicwa. Twe tugira Imana rero, ndavuga cyane cyane abantu bari mu mahanga, tureke kwihisha. Nubwo bavuga ngo turihisha, ariko twigaragaze, tuvugishe ukuri. Abantu bibeshya ngo nibaceceka niho bazagira amahoro, baribeshya. ibyo ukabona dosiye irasohotse ngo kanaka. Duhagarare twemye, nanone ntitubeshye, feke tuzirinde, nk'uko dutangira twabivuze nawe wabisubiyemo, ukuri kumenyekane ku gihugu cyacu. Ikindi navuga ni uko ubu twatangiye gahunda yo guhuza abanyarwanda, abanyapolitike na sosiyete sivile. Hari benshi bagerageje kubivuga n'abari ku by'ukuri, nababwira ko nubwo bagenzi banjye batantumye kubivuga, ariko ndababwira ko uriya mushinga ni umushinga mwiza wo kugerageza guhuza abanyarwanda. Nibi byose twaganiriyeho tukaya tubivuga twese turi hamwe, tuvuga ururimi rumwe, wenda zazafasha abanyarwanda n'amahanga cyane cyane kumenya ibintu bibera mu Rwanda. Ubwo nibwo butuma mfite, ariko nanone sinabura gusaba leta y'u Rwanda, by'umwihariko Perezida Kagame, agomba kuba afite ibibazo byinshi muri iki gihe, biragaragara. Biriya byo gufunga abategetsi hirya no hino, kuzimiza abantu, gufata abantu bakabarunda muri za prizi. Kigali turabizi ngo ni coronavirus, gufata bavuze insoresore bafashe bakajya kuzikata. Biriya ni ibintu bigaragaza ko leta, ko ingoma ya Kagame ifite ibibazo. Perezida Kagame rero ndagusaba rwose, cururuka, ibibazo ushobora kuba ufite birahari. Ufite n'abantu bakurwanya bavugisha ukuri, ariko unamura icumu, ureke kwica abanyarwanda. Wishe Kizito n'abandi benshi. Sinavuga abanyarwanda b'inzirakarengane FPR yishe kuva yafata igihugu cyangwa na mbere yaho na nyuma. Sinavuga abica Ibyumba, abica Kibeho n'abandi bakomeje kwicwa hirya no hino mu gihugu. Ariko rero Perezida Kagame buri yavuze ati, mpagaritse ubwicanyi bwose, mpagaritse gufunga abantu barengana. Wenda byatuma abanyarwanda n'abamurwanya bacuruka. Icyo dushaka ni amahoro, icyo dushaka ni demokarasi, icyo dushaka ni ukubana mu gihugu cyacu tworoherana, dukundana. Ntabwo icyo dushaka ari umutwe wa Kagame. Kagame agahanga ke, umutwe we ntabwo uribwa, ntacyo watumarira. Turashaka gusa ko akarengane karangira mu gihugu cyacu, ubwicanyi bukarangira, abanyarwanda bose bakareshya. Iriya apartheid umuryango buka bose, rengera bose wamaganye, wanditseho agatabo. Ako gatabo ndumva
ntabwo twatandukana wenda ntakerekanye Mm. kari mu rurimi rw'icyongereza Stop apartheid stop in the apartheid in Rwanda. Rwanda Mm. kanditse no mu gifaransa Donc, manifeste contre manifeste l'apartheid contre au Rwanda. l'apartheid ethnique au Rwanda. Aka gatabo mushobora kukabona muri les editions La Page cyangwa kuri internet karahari twagashyize online. Bityo rero tugasaba abanyarwanda bose bifuza ko igihugu cyacu cyagira amahoro kwitabira izo nshingano kwitabira ayo mahame tukagira amahoro kandi tureshya nta munyarwanda basumbisha undi. Urakoze cyane Jean Paul ndagushimiye cyane. Urakoze cyane bwana Jean Marie Vianney Ndagijimana, ninjye ugushimiye kuba twitabiriye ikiganiro biza tubirera tugaceceka. Nizere ko n'ubutaha nitukwiyambaza uzatugoboka rwose ukadufasha. Hanyuma kandi soze nshimira abanyarwanda mwese mwaduteze amatwi mwaduhaye umwanya wanyu, ndetse mbasaba gutanga ibitekerezo kuri kino kiganiro, hanyuma kandi mukagisangiza abandi banyarwanda kugira ngo mu by'ukuri niba harimo ubutumwa wumva bwagufashije bujye gufasha n'abandi banyarwanda. Nsoze mbabwira ko mwatanga ibitekerezo byanyu kuri email yacu moranepo@gmail.com cyangwa ku rubuga rwacu rwa YouTube biza tubireba tugaceceka. Mbabwire kandi ko ibiganiro dukora kuri biza tubireba tugaceceka mushobora no kubisanga kuri chaîne ya YouTube yitwa 3 Golden Stars. Murakoze cyane rero kuba mwadukurikiranye naho ubutaha. Urakoze cyane muvandimwe Jean Paul. Murakoze cyane namwe bwana Ambassadeur.